ndagihengeka. Amen. Irabyago kubita ndakubita. Amen. Ndakubita. Haleluya. Ndakubita ndakubita. Haleluya. Imana irabwira ngo uko wubise niko Imana ivanye iwanjye. Gusenga kwawe nuguhozaho kandi gusenga kwawe nuguhora uhamagara Uwiteka. Ijambo rivuga ngo muhore musenga ubudasiba ntimusibe na rimwe kunkorera. Kandi mujye mwumvira ikintu bita iki usenga. Haranira gusenga. Haleluya. Kariyotike. Haleluya. Izakwambutsa. Haleluya. Umwaka. Haleluya. Izakwambutsa. Haleluya. Haleluya. Iby'Imana ikora biradutangaza na n'uwabimenya uko biri. Ariko icyo kintu iby'Imana ishaka hari ibyo nkwiriye gukora. Ariko we ariko icyo kintu iby'Imana ishaka hari ibyo nkwiriye gukora. Mu rugendo ntabwo nabimenya byose ariko nziko nzabimenya. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amen. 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 Rudomo urabibona ute muri iyi minsi se? Iminsi Imana iri gukora. Imana iri gukora. Iri gukora. Bano uyu munsi uri kuyaga. Imana yagubise cyangwe nsa neza ndakeye. Yagukubise cyangwe. Yes, ibintu ni wane. Jambo riravuga ngo Uwiteka ni wa mwungeri wanjye sinzakena. Wakena ute ufite Yesu. Uwiteka ni we mwungeri wa Rudomo. Uwiteka ni wa mwungeri wanjye. Ntago nakena. Ntabwo nakena. Imana iri kumwe nawe. Ntago nzakena. Ntago nzamwara. Ntago nzahangayika. Ntago nzasira. Haleluya. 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 Uwiteka niwe mwungeri wawe sinzakena. Muyamagambo Imana niwe mwungeri mwiza. Totasibekere bone fondere. Haleluya. Haleluya. Niwe mwungeri wanjye sinzakena. Andyamisha mu cyanya cy'ibyatsi bibisi. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngiramanutse ibidi. Ngiramanutse ibidi. Ngiramanutse ibidi. Umva se. Kabiri. Ijambo riravuga ngo haleluya. Zaburi ya 22. Uwiteka no muco wanjye n'agakiza kanjye. Nzatinya nde? Uwiteka niwe muco wanjye n'agakiza kanjye. Mbese natinya uburwayi, natinya ubukene, natinya karande, natinya intambara. Niwe mwungeri wanjye. Uwiteka no muco wanjye. Nirambye ngo nzapfa ndikibwa. Atubura ko napfite umugore. Ingosha. Birababaje. Niwe mwungeri wanjye sinzakena. Jambo riravuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wawe n'agakiza mwungeri wawe nzatinya. Amen. Yego. Uwiteka no gihome gishingira ubugingo bwawe. Ninde uzambinza umushyitsi. Haleluya. Abasi Imana yabo ngo bazakomera, ngo ramara gukomera, ngo bakora iby'ubutwari. Mu yandi magambo Imana iragutabaye. Amen. Nyayicubahiro. Amen. Yani magambo Uwiteka arantabaye. Imana iragutabaye. Nukuri. Amen. Rudomo derukana kera. Yego. Ariko Imana yangiriye neza. Sanda bibona. Nubwo wenda itabivive neza, Imana hari ibyo yakoze. Sanda bibona. Yagabanyije umusonga. Haleluya. Derukana nambaraga ibipataro bya Imana yandi. Byabaga bidodesheje ibideyi. Yego. Ariko urabona navuye muri bya bideyi. Haleluya. Uri umusirimu pe. Uri umusirimu. Haleluya. Amen. Imana twaje. Naga Imana ibesha. Naga Imana ibesha. Imana yatabara. Imana yarengera. Ndamurika nkubwire. Iyi Imana irakora. Iyi Imana irakora. Ishoboye byose. Iyabura inzira zo gutabara. Imana iragabura. Imana iramye ku munsi mukuru. Ngiramgaburira. Irama inyama. Kandi uzi ko nari maze umwaka ntajya inyama. Nari maze umwaka ntajya inyama. Imana iramye ngo mwana wanjye ibicisha mu muhanuzi. Yego. Iramye ngo mwana wanjye Abido ndakuzi kiri mu nda ya nyoko.
ku munsi mukuru nzakugaburira kandi nzaguhereza inyama. Nibuka ko nkundaga ikiryo ndavuga ngo mana we ngura akabyaro gakabarane. Haleluya, amen. Ariko neva ati sino ni wa mana we kumpaye inyama izaturuka ntaho mfite wo kugurisha, nta naho nzayikura, sinshobora no kuza kwibanguka abandi bibaga. Icyo nshinzwe ni ukuza kugusenga ukandindira ubuzima. None iyo nyama nzayikura iramye ngo simbuze inzira zo kwicishamo nzayigweramo, kuko wanyubashe ugakira. Haleluya, nzaguha inyama. arishimwe cyane. Nabaye nijyamiye mu gicuku cya nijoro irambwira ngo mwana wanje ibyuka ari cyo ngiye kugukora. Haleluya, byuka ndasenga. haleluya, nagiye kumva numva telefone y'umugishiramo mugahita bidodomo numvira hinze nagiye kubona imitwaro 15 bigeze kuri telefone yanjye. Ndabangunda gushimye wa mana we kuwangiriye neza. Haleluya, amen. Bantu mudukurikiye ninja bidudumo wari wabwiye ngo Imana ntiyabura inzira. Nitwa Niyonzima Theogene uzi ku izina rya Abidodomu, ariko reka mbabwire ngo Imana ntiyabura iburyo cyangwa ntiyabura inzira zo kugutabara. Humura nawe yagiye iracyakora kandi ntabwo yigeze igutererana. Mana yabyago mwana wanjye Rudomoro, nanze ko wapfusha mu minsi mikuru. Umwana wanjye baramuroze baramutamitse abahanga banagera umukobwa baramuroga nijoro birakomera. Mamagara Imana urasenge yabyago mwana wanjye karame papa abaye bawudura barose ariko ndi Imana ije kuroga. Haleluya, Imana yabyago urasiye debo. haleluya, Asengere ushira abakunyu ukarabya umwana. Yego, ndi Imana igiye kumwivurira. Amen. Mbona umwana ari muzima, umwana arakira, umwana aruka amaraso, umwana arakira aba muzima, ubu ari kwiruka. Nose Rudomo kutamumage ngumbwiye ko umwana wawe arwaye. Nabwe Profete Ezekiel we arabizi bagufasha gusenga, ariko turi kumwe mu mwuka w'Imana. Reka nkubwire ngo Imana ifite inzira nyinshi itabura kugutabara. Haleluya, amasengesho twasenze ntabwo ari imfabusa. Nahoze mbwiriza ahantu ndababwira ngo amajoro mwaraye. Haleluya, iminsi mwase Imana ishimwe cyane. nitike urimo gutegura izakujyana mu ijuru. Impamvu wowe usenga haranira gusenga. Haleluya, iyo tike izakwambutsa haleluya, uyu mwaka izakwambutsa. haleluya, haleluya. Nahoze mbibabwira. Yego, nabyo ngo reka dusenge. Yego, wowe witinya abantu, wireba amaso y'abantu, wireba amagambo bakuvuga, wireba uko bakugendaho, wireba uko bakuroga, ahubwo wowe senga kuko ariyo tike izakwambutsa ibi bigeragezo biri imbere. umaze iminsi uri mu kibazo, umaze iminsi nta jambo ugira, umaze iminsi byaragucanze. Haleluya, umaze iminsi ari indambara. haleluya, ariko Imana yavuze ngo yego, va mu kibazo aho usimbuka. Amen, amen. Imana ikuvanye mu ndambara. Amen, amen, amen. Uyu mugabo witwa Rudomoro rw'Imana tubanye imyaka zigera muri 5, ariko burya Imana yacadukundanishije. Icyo ni ikintu cyitwa urukundo. Haleluya, bantu b'Imana twese dukundanye ntacyo twasaba Imana ngo ikitwime. Ikitwishe nuko ari amashari n'inzangano. Reka mbatangarize ngo icyatumye mvuga ari amagambo akomeye cyane. Nasanze burya gusenga kwacu ari itike turimo gushaka. Wisenga ushaka ngo runaka azaguhembe, ahubwo ushaka amasengesho yacu. Kandi kabiri, haleluya, ugiye gutega imodoka, udafite itike nta muntu waguha rifuti, n'uwayiguha ejo ntiyakongera kuyiguha. Bivuga kandi ugiye kwambuka umupaka, nta wakambuka umupaka utagira ibyangombwa. Uramutse ugwambutse bagukwega. Reka ngutangarize ngo shaka itike, ibyangombwa bizakwambutsa umupaka, shaka ibyangombwa bizakugeza aho urwaharanira kuzaja kugera. Umunsi umwe twaraburaye n'umukobwa wanje acane mutoya, nkanura amaso. Ese ufite umugore? Mfite umugore n'umwana. Umugore n'umwana. Umugore we yitwa ndese? Yitwa Twambajimana Eugene. Nubwo tubanaga ntabwo muzi. Yitwa Igihozo, umwari ugira ibanga Igihozo Esther. Umwari ugira ibanga Igihozo Esther. Amen, amen.
tuburaye nkanura amaso umwana ambwirikira ngo pa ikirayi irayi nsanga ameze ngo nka Nyiramegeti birancana Karubangura wamana we uransebeje mu kirayi cy'umwana wabaye nka Nyiramegeti nicara mu cyumba cyanje amen uricara ndicara yego twicara gute mbazimana makuru mbazimana Imana irambwira ngo fata ikidomoro amen ndagihengeka amen irambwira ngo kubita ndakubita amen ndakubita haleluya ndakubita ndakubita haleluya Imana irambwira ngo uko wise niko Imana ivanye iwanjye inzara amen amen haleluya amen irambwira ngo dore mana yanjye ndagutabaje niko Imana ivanye iwanjye inzara haleluya irambwira ngo haguruka Imana ikuzamuye amen uhera uyu munsi umwana afite ikirayi gikoma ubu uri kujya n'inyama n'amafiriti n'akamayinovi na bya mayinovi na bya patameroni yego na bya goromishori na bya miteri byose biri kugerayo na bya makaroni na sandwich byose Imana rero igira neza kabiri nahoze mbwira abantu ijambo rikomeye nabyo muri duharanira gusenga ntacyo tuzabura kuri uyu mugabo nukuri nta buzima Imana itahindura nubwo dukora ibintu byose ari ukwawe nukuri ubuzima Imana itahindura nta buzima Imana itahindura nta hantu Imana itakuvana turimo gusoza hari ijambo rikomeye nshaka kubwira aba bantu yego burya gusenga kwawe ni uguhozaho kandi gusenga kwawe ni uguhora uhamagara Uwiteka ijambo rivuga ngo muhore musenga ubudasiba ntimusibe na rimwe kunkorera kandi mujye mwumvira ikintu bita iki umwuka haleluya haleluya kandi kabiri ijambo riravuga ngo uzaze uca uwo mugozi uzabumbasha iki ubuzima nezerwa no kubohorwa kabona uko ngukorera nezezwa no kubohorwa bivuga ngo Uwiteka agiye kukubohora wowe uri hose nezerwa hari umuntu baterese baramubenga ni nanje baramutereka mbese baramuteta bapanga ubukwe baramubenga ari umuntu wajya kudeposa akazi ariko karapfa kuri finale uyu muntu ndi kumva Imana ngo ije kumutabara amen imuha akazi kumugisha amen cyo kumugira neza amen aho zamura ibiganza yego Imana ikwemeye igitanga haleluya zamura ikiganza akira kongera guseka mwizina kubisenya kubihirika twongeye cyane amen twongeye cyane amen amina haleluya amina haleluya amina kubisenya akigitanga akirumusekera akirumusekera amen haleluya kabiri tugiye guhimbaza agakorasi ariko reka ngutangarize ngo nawe ufite urubanza wakunaniye wagiye hirya no hino byagucanze kandi birakomeye Uwiteka ribarangwira ngo aje kukuburanira akira gutabarwa kandi akirwa kurengerwa wowe wanyazwe imodoka iyi modoka nikubona wanyazwe Uwiteka ribarangwira akira imodoka yawe akira ibyawe byanyazwe kandi mukurire kamatangarize ngo wowe wadekaraye kandi ukeneye akazi warize amashuri ari kubura akazi ibyangombwa byawe urabyicaranye Uwiteka ari kumbwira ngo akira ibyangombwa aja mu kazi mu izina rya Yesu reka turirimba akaririmbo tujye guhimbazamo mananduburira amaso yanjye ku musozi mbegutabarwa kwanjye kwavaye mu bimbyire Kuwiteka niho guturuka ku Mana yaremye ijuru n'isi Kuwiteka niho guturuka ku Mana yaremye ijuru n'isi ngaho dusengere mu izina rya Yesu murakoze Imana ibaho umugisha ngaho wowe uremerewe wowe ufite amaganya amarira kwiheba no kwiganyira nakure Imana itavana umuntu ugiye gusenga arakaririmbo numvishije ngo turirimbane n'aba bantu badukurikiye kavuga ngo bibwire Yesu niwe nshuti ihebuje
nta yindi wabona imeze nkawe, byose ubimuganyire. Ako karirimbo naka Imana imwe yawe uri hose uririmba ako karirimbo, nta wundi waganyira ibibazo byawe, bibwire Yesu gusa. nubwo warize ukanga mwana nubwo waretse ukangwa mwana wanjye, Imana izi umubabaro wawe, izagukorera ibikomeye n'ukuri, humura irakwizera. Ni wowe ubizi Imana, ni wowe ubimenya ibyangira umumaro, ni wowe ubimenya. Ikwamamaza mu gihe gito, iminsi n'ijana yarenga 3, buri wese atanga igitekerezo, ukabyumva n'ukabibona. Abandi nabo ngo twarabyeretswe. Imana mu izina rya Yesu, uri Imana yacu, turagushimiye kuri Imana, uri Imana, wumvishe gusenga uri kwacu, Jehova Jire, uvuganye natwe kandi Jehova Shamba. urakoze kuri Imana. Haleluya. Hari benshi bacitse intege, hari benshi byakwamye, Nukuri witeka, ariko uje gutabara. haleluya, yirukana imbaraga zose mu izina rya Yesu Kristo. abari abarwayi, Zopekere bone fondere, abarwaye mu haleluya, abarwaye imigongo, burya sibu abaremerewe, yego, abaremerewe, yego, abaremerewe, yego, abaremerewe, abaremerewe. Wowe wicaye ku ntebe urira, ufite amaganya, wowe urembejwe n'amarira n'indambara n'ubukene n'ubushumeri, oya ubukene buratwishe, ubukene buratwishe. wowe wicaye aho ngaho, fata jene wandike, Imana irambye ngo mbishyire ngo mu kwezi kwa gatatu akira ubukwe, akira ubukwe, akira itangaza, wakira umugisha. Amen, amen. wakoze kubikoze, yego, mu izina rya Yesu, amen. Shalom, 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 shalom. shalom.